Nkwifuriza amahoro y'Imana. Nshuti mwene data, wowe ukunda gukurikirana iyi channel yacu ya Trust and Obey, reka nongere nguhe ikaze muri iki cyigisho cyacu cya kabiri cy'umuryango, aho tugiye kwigana icyigisho cyiza cyane gifite insanganyamatsiko ivuga ngo umugore uri smart. Umugore uri smart. Njyewe tugiye kuganira muri iri jambo ry'Imana nitwa Musoni Flavier. Reka dusenge. Witeka mana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wowe waturemye kandi natwe tukaba twifuza kuba bawe. Wowe waduhaye imiryango kandi ukatwifuriza yuko muri ubuzima bwo mwisi kubwo kukwizera uzaza udufasha mu bibazo bitandukanye ndetse imiryango yacu kayishyira mu biganza byawe. Wowe wasezeranye ko uzaduheka twebwe n'abacu kandi ukatugeza iwawa amahoro. Twongeye kugushimira urukundo dukunda. Muri uyu mwanya tujye kwiga ijambo ryawe. Reka Bibiliya yawe kuko ari ifite igisubizo ku bibazo byananiye isi, reka ibumburwe kandi ishyirirwe hejuru y'ibitekerezo by'abana b'abantu, kugira ngo twe kugendera ku bitekerezo by'abantu gusaba duha, ahubwo tugendere ku ijambo ryawe ritubwira, kuko ari ryo rishobora guhindura umutima w'abayakahebwe ugahinduka umutima muzima. Twisabira, dusabira imiryango yacu, dusabira n'abavandimwe bacu, kandi dusabira n'abandi bafite imiryango. Twongeye kukwiyereka kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki kibi imperuka irimo gusenya imiryango utugenderere kandi mwuka wera agira icyo atumarira. Mwami Uwiteka, tubisabye mu izina ryawe Yesu Kristo kandi twizeye yuko tubihabwa kubwo kwizera amasezerano y'ijambo ryawe. Amen. Reka nongere nkubwire yuko tugiye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo umugore uri smart. Iyo muganiriye n'abantu benshi muri no minsi, umuntu arakubwira akakubwira ati shawu, ati njyewe umugore wanjye rwose, ati aragerageza mu bintu byose atariko ntabwo ari smart nk'uko mbishaka. Ndetse hari uwo muganira we agahekenya amenya akakubwira ati njyewe umugore wanjye sinjya nibaza ahantu namutoraguye. Iyo rero bigeze aho umuntu abwira undi ngo ntaza aho yamutoraguye, murumva ko Satani aba yamaze gusenya intekerezo z'umugabo. Mukunda kuganira n'abantu benshi bubatse ingo, abagabo benshi barimo kuganira, usanga hari ubacecetse ari ku ruhande atavuga, abandi bakaganira umwe akavuga ati njyewe umudamu wanjye bimeze gutya, undi ati njyewe umugore wanjye bimeze gutya na gutya. Haba hari uri hirya arimo kwijujuta, arimo kwimyoza, yarangiza akaza akabwira ati naba namwe mwabonye abagore bari smart, njyewe uwanjye numva nanakwiyahura. Ariko mu by'ukuri uyu munsi wa none abantu benshi usanga nabubatse ingo, yicara akavuga ati kwa kanaka afite umudamu rwose, mudamu wari smart mu bitekerezo, umugore wari smart ku myenda arambara ukabona arakeye, umugore we rwose ari smart ku bigendanye no gukoresha amafaranga no kuyakorera, ubona ari umudamu uciye akenge. Abandi mukagana ariko kimwe mu bintu bibabaza, ese umugore uri smart ni umugore umeze gute? Ni umugore ukeye ugenda mu modoka nziza? Ni umugore uzi gushaka amafaranga cyane akabazi no kuyinjiza? Ese ni umugore uzi kuganira cyane akabazi kwakira abashyitsi? Ese ni umudamu uzi iterambere ry'isaho rigeze ku buryo buri kantu kose kadutse abakazi? Ese umugore uri smart bisobanura iki? Bibiliya, kuko twe turi abantu b'Imana kandi dukwiye kumenya icyo Imana twifuzaho, Bibiliya igaragaza umudamu uri smart. Ibimenyetso tugiye gusoma kuri uyu mudamu uri busanga uyu munsi wa none, uyu mudamu uramutse umubonye wabona ko ari umudamu uri smart. Ndagira ngo twerekeze ibitekerezo byacu mu migani igice cya 31 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 31. Mu by'ukuri abagabo benshi yo muganiriye buri wese abafite mu mutwe we umugore uko yifuza umugore we yaba ameze. Kandi ibyo bintu abavuga ati rwose nubwo nabanyenye nuko nabameze gute mfite ubushobozi buke, ariko umudamu byibuze akaba smart. Ariko umugore uri smart ni iki? Bibiliya hano muri mu migani igice cya 31 guturuka ku murongo wa 10, Bibiliya ivuga ngo ishimwe ry'umugore ufite umutima. Bavuze umugore ufite umutima, ariko uyu munsi wa none mu by'ukuri umutima ntabwo ugaragara, umutima nyawo uba ufite ibimenyetso ugaragaza inyuma. Reka turebe Bibiliya yagaragaje muri iyi mirongo yose, bagaragaje ibintu biranga uyu mugore, ariko ndaza kugenda nkubwira kimwe kimwe mu ncamake.
Nureba neza hano muri Bibiliya bagaragaje yuko uyu mugore nta giciro agereranywa nacyo ntareshya n'inkwano. Kubera iki? Bibiliya itangira ivuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona aresha cyane rwose Marie Jeanne igiciro. Mu magambo make Marie Jeanne yari amabuye y'agaciro yakoreshwaga mu gihe cya kera. Kubw'ibyo rero ntagwa mugereranya n'amabuye y'agaciro. Uyu munsi wa none ikintu gihenze tuba twaratanze iyo tugiye gushaka abagore ni iki? Ni inkwano. Uyu mugore rero nta giciro agereranywa nacyo. Buriya najya mbwire ngo agaciro k'umugore wawe ntabwo ari bya 300,000 wakoye cyangwa 600,000, ntabwo agaciro k'umugore ari ya mafaranga 1,300,000 wamutanzeho kuko avuye kwiga hanze ngo urimo uratanga inkwano. Oya, ikizakubwira umugore uri smart nta kintu ubona wamugereranya nacyo, nta giciro agira. Uyu munsi wa none Bibiliya igaragaza yuko uyu mugore icyizere cy'umugabo we kiba muri we gusa. Mu magambo make Bibiliya ivuga ngo iki? Umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka. Magambo make, icyizere cya mbere yuko umugabo agirira icyizere undi muntu yabitse amafaranga, mbere yuko umugabo we agira ashaka undi muntu yagirira icyizere yagisha inama yaho bagura ikibanza, yaho bakubaka inzu, y'amafaranga yafata muri banke n'ibiki byose nk'uko abantu benshi muri Kigali bameze. Umugore wawe usanga ari we muntu wa mbere, umugore ufite icyizere cy'umugabo mu biganza. Uyu mugore ari smart. Noneho ahora yunguka, umugabo we ahora yunguka. Kubwo kumugira, uyu mudamu ahora tukuzanira inyungu. Akuzanira inyungu z'abaturanyi, akuzanira inyungu z'inshuti n'abavandimwe, akuzanira inyungu z'ibitekerezo. Mu magambo make, uyu mugabo ufite uyu mugore ahora yunguka. Uyu mugore kandi agirira neza umugabo we neza akiriho. Mu magambo make, uyu munsi wa none hari abantu benshi babana na umugore akabana n'umugabo, umugabo we akazicwa n'agahinda bakarinda bamushyingura. Kubera iki? Kuko uyu mudamu ntabwo ari smart. Mu magambo make, ntabwo ari umudamu w'umutima. Bibiliya igaragaza rero yuko uyu mugore agirira neza umugabo we neza mu gihe cyose akiriho. Ariko uyu munsi wa none hari umugore ukugirira neza mu gifite udufaranga, ugikora muri banke cyangwa se ugikora muri ministeri, cyangwa ugifite amafaranga yinjira, akakwita papa w'abana, akakwita sheri, akakwita iki. Ariko wazamara uko ubushobozi bugenda bugabanuka, niko agenda ahindura amazina kugeza igihe uzashiduka witwara ese ari hera, arimo aravugira he uwo? Mu magambo make nagira mbabwire inshuti zanjye, agaciro k'umugabo gaterwa n'umutima w'umugore we. Rero twihuta, umugore uri smart, ibindi bimenyetso bimuranga. Bibiliya yakomeje ivuga ngo iki? Anezezwa no gukoresha amaboko. Mbega uburyo abagabo benshi agahinda n'imitima yabo byenda gushwanyuka bitewe no kugira abagore birirwa mu rugo birebera filime z'impinde na filime z'Abanyakoreya, barimo kureba indirimbo nziza, barimo kurya, barimo kunywa, ku buryo kenshi na kenshi ushobora no gutaha uvuye ku kazi ugasanga umugore yiriwe imbere ya televiziyo, ntanaguhe na kamba mbiri kugira ngo wenda ukuremo amasogisi uzambare, cyangwa se wenda ntanaguhe n'ikaze ngo akubwire ati mwiriwe mute ku kazi reka da. Ahubwo ugasanga yazanye n'undi mudamu bari burebane filime, harimo aramubwira ati harya season twari tugezeho yari yakangahe we, ku buryo n'abana amubwira bati paparaje, akababwira ati mube mumuretse aka kantu katancika. Mu magambo make, kugira umugore udakora, umugore udakora mwiza ufite isura nziza, uwo mugore ntabwo aba ari smart. Kuko gukora birakenewe mu buzima. Bibiliya yagaragaje rero ko uyu mudamu wo mu migani 31 ni umukozi. Kandi mu magambo make, uyu munsi wa none abagabo bikoreye ibibazo byabarenze, agahinda karenda kubashwanyuza umutima, income ibyo binjiza ni bike cyane ku byo bagomba gusohora. Kubw'ibyo rero abagabo barahuritse, niyo mpamvu mubona abagabo basigaye bagenda bareba hasi bajunjamye, abenshi bagenda banivugisha. Mwumvisha igitekerezo cy'umugabo batse amafaranga yo kurya mu rugo arangije yicaye muri taxi ari mu bantu, harangije aravuga ati ntago biri buvemo. Abo muri taxi bamaze ati ze kuki bitari buvemo, ati babinywera aho ngaho n'ibisukari itarimo, nuko nta kundi nabigenza, ntibiri buvemo. Rero nshuti zanjye, ibyo byose biterwa n'agahinda k'umugabo uvunika wenyine afite umudamu udashobora gukora. Bibiliya yagaragaje kandi yuko uyu mugore azana ibyo kurya abikuye kure. Mu magambo make, uyu mudamu ava mu rugo akagenda akajya gupagasa, agashakisha ubuzima, akarwana n'ubuzima bw'urugo akajya kure. Ariko nanone byaba ari agahinda uyu mugore aramutse abyutse agiye kure gupagasa, agasiga umugabo nanone umugabo aryamye.
Mbega nanone ibibazo uyu munsi wa none hari abagabo benshi basigaye birirwa mu ngo zabo wamubwira uti jya kuba umuyeda ati sinabikora batazanseka wamubwira uti jya kuba umufundi dore wize n'ubwubatsi ati ntago naba narabaye injeniyeri ngo njye gufata umwiko wamubwira uti gerageza wenda uge no kwisuma imizigo uzana amafaranga yarangiza ati sinzaba umukarani kandi abakarani bacyura 5,000 usanga benshi bafite n'amazu babamo we arimo arakodesha nshuti zanjye nagira mbabwire ngo niba umugore wagize umugisha ukagira umugore gukora ukwiye gusaba Imana niba umugore wawe yagiye yazindutse agiye kuzana ibyo kurya byakure wowe ukwiye no kwemera kujya kure cyane kuko nanone byanga byakunda umugore mwiza uzi gukora iyo afite umugabo udakora igihe kiragera agasanga ibyo akorera nta muntu umwitayeho agacika intege uyu mugore impamvu uvuga ko ari smart Bibiliya yagaragaje yuko uretse kuzana ibyo kurya abyuka kare butaracya ariko mu magambo make ntago yanezezwa no gusiga umugabo mu buriri oya niba umugore azindutse akagenda kiba ari ikimenyetso cy'uko uyu mudamu ni umunyabwenge uyu mudamu wa wari smart ariko nawe ukwiye kwirinda kwirirwa mu rugo mbega abagabo birirwa mu ngo barimo gutanga komande babwira abakozi babo ejo watetse ifiriti ntayo nshaka uyu munsi ugerageze utogose ifi cyangwa uhamagare nyoko buja gusigira amafaranga nshaka kurya neza uyu munsi mu magambo make niba uyu mugore ari smart akazinduka kare butaracya abakwiye kuzindukana n'umugabo bikwiye kugutera isoni mu gihe umugore azindutse rimwe akazinduka kabiri akazinduka gatatu akazinduka kane agusize mu rugo wirirwa wicaye uri umugabo rero Bibiliya nanone igaragaza yuko uyu mugore agaburira abo mu rugo rwe mu magambo make niba mwirirwanye ubyakire umunsi yahiriwe uzamubwira ibyo ushaka mu magambo make uyu mudamu nanone yiriwe avunika yiriwe ahiga nanone ntabwo ari buze ngo uvuge ngo ibi biryo byahango ntago bimeze neza ngo birimeze gute ugomba kwihangana niba umugore wawe ari umukozi umutegereze muri weekend afite umwanya azagutekera urye neza ariko nanone ntabwo umugore yaba yiriwe avunika ngo atahe akazi kari na ukora kure yaho ukorera ngo narangiza ataho ushake yuko ari bunatakajya no mu gikoni mufite n'umukozi nshuti zanjye nanone nubwo dushaka abagore bari smart dukeneye natwe kuba smart mu mutwe muri iki cyigisho nanone muri iri somo bakomeje bagaragaza yuko uyu mugore ategeka abaja uko imirimo iri bugende mu magambo make ibi bintu birakomeye cyane uyu mudamu uri smart afite itegeko abwira abakozi be ibyo baza gukora asiga bwiye umukozi ukora ibi ukora ibi ukora ibi ukora ibi itegeko rye riramanuka rikagera no mu gikoni nshuti zanjye ibi bivuze ngo iki ntahirirwa ariko byibuze yasize ategetse niyo mpamvu umugore wawe natanga itegeko mu bigendanye n'urugo rwawe ari abakozi ntuzabyivange muri umugabo nuramuka wivanze hagati y'itegeko umugore yasigiye umukozi we uzamenye yuko umugore wawe azavumbura ko hari ikindi kintu kibyihishe inyuma hagati yawe n'uwo mukozi umugore uri smart asiga itegeko uyu mugore kandi byanga byakunda asiga itegeko akabwira umukozi ibyo akora ni ibyo yemererwa n'ibyo atemererwa umugore utagira itegeko hari n'igihe wazajya gusanga umukozi we mu rugo w'umukobwa arimo arasasira shebuja itegeko rigomba kubaho umukozi wawe akamenya ibyo yemererwa n'ibyo atemererwa akamenya aje muri salo niba azanye ibiryo akamenya uko yitwara n'uko atitwara akamenya niba agiye byibuze ari nawe ugiye gushyira amazi muri dushe umugabo wawe akamenya ibyo yemererwa n'ibyo atemererwa ariko uyu munsi wa none mbega uburyo abadamu benshi batari smart batanga ububasha kugeza ubwo urugo umugore arubamo nta tegeko rimutandukanya n'umukozi we w'umukobwa wo mu rugo nshuti zanjye najya mbabwire ngo uyu mugore Bibiliya yagaragaje yuko yisanzura ku mari y'urugo kubera iki yisanzura ku mari y'urugo abasha kugura umurima agakora ibyinjiza inyungu ariko uyu mugore nuko wamugiriye icyizere mu magambo make umugore uri smart iyo umugiriye icyizere umutungo w'urugo ntabwo yicara ngo awurye gusa ntabwo acungana no kumenya amafaranga ari kuri konti ngo amenye ayo ari bugure ibitenge amenye niba umwana yigaga mu ishuri ry'2,200,000 tukaba twagize 5,000,000 kuri konti reka mwana mpite mujyana mu ishuri ry'2,500,000 mama kana katazanyirata uhoya ahubwo umugore w'umunyabwenge uri smart yisanzura ku mari yo mu rugo ariko ashaka uburyo agura umurima agakora ibyinjiza inyungu ku buryo amafaranga arushaho kuzamuka urugo rugatera imbere ariko uyu munsi wa none ingo nyinshi zibamo abagore bazi kurya amafaranga kuruta kuba bazi kuyakorera
uyu mugore Bibiliya ivuga impamvu navuze ko ari umugore uri smart abona ko ibyo akora bimufitiye akamaro ataruhira ubusa. Amen. Niko Bibiliya ivuga. Kubera iki? Ntabwo abona yuko aruhira ubusa. Kubera iki? Amafaranga imbaraga ze ashora umusaruro wazo awubona mu rugo rwe, abana babona baguwe neza, akabona umugabo we nawe barafatanya gukora kandi umugabo we nawe araruhutse, akabona imvune ze barimo baraziha agaciro. Uzi kuba umugore yagiye ku kazi yasize abana bakuze biga za secondaire na biga kaminuza, abo bagore bakaba abo bana bakaba bibereye aho ngaho mu rugo bategereje barimo guhamagara mama numanuka uzuzanye isukari, undi agahamagara mama numanuka ugura bono ma televiziyo yarangiye, undi mama numanuka uze kunzanira amavuta, kandi ubwo n'abantu bafite imyaka 25 26. Warangiza ukabufite n'imodoka mu rugo, umugabo ntabe yanazamuka n'imodoka ngo byibuze aza gutware akumanukane muganira kuko we yakoreye hafi, wowe wakoreye kure wanavunitse, ahubwo ugasanga umugabo arimo arakubwira ngo utega akamoto mu mvura, imvura irakubyirenda kugwa utega akamoto uze imvura irenda kugwa itanyagira. Mu by'ukuri inshuti zanjye nagira mbabwire ngo niba umugore ari mu rugo avunika, ikizakubwira umugore uri smart imvuneze muba mugomba kumwereka yuko ataruhira ubusa. Ariko igihe cyarageze mujya mubibona mu ngo nyinshi, umugore akiyicarira mu rugo akavuga ati navunikiye abana, mvunikira umugabo, nubatse inzu, ndangije ndagerageza ibintu byose, ariko nyuma yaho nasanze nduhira ubusa kuko imvune zanjye nta muntu n'umwe uzitekereza. Mugore uteza amatwi iki kiganiro ukaba warahuye n'ibi bibazo, ukaba wari smart ariko ukaba warahuye n'iki kibazo mu buzima bw'urugo rwawe, ihangane Imana izamenya n'iyiza uburemere bw'imbaraga wataye. Umugore uri smart. Bibiliya yakomeje igaragaza yuko uyu mugore kuri we amenya neza abakene baramenyekana, abazi umukene kuri we umukene arazwi n'indushyi arazizi kandi azitiza amaboko. Hari igihe umugore aba mu rugo ugasanga ntabwo azi indushyi ntazi abakene, ahubwo ugasanga niba hari umukene muturanye uje kubasaba amaboko, uje kugira ngo mubatize amaboko, niba hari umusore wo ku rusengero uje ngo mumutize amaboko, niba hari umuntu w'indushyi uje kugira ngo iwanya haruhukira gahe gato mu gihe arwana n'ubuzima, ugasanga arimo aravuga ati abakene bari abantu b'abakene ubuzana hano batera umwaku, bari abakene bari ziriya ndushyi ubuzana hano, bari abantu n'abagome ntukabazana aha, aba bakene n'abagome n'abajura, bari abakecuru ubushaka gufasha n'abaruzi. Ugasanga umudamu wawe ntashaka yuko hari umuntu uciye bugufi n'umwe urugo rwawe ruzagirira akamaro, ahubwo ugasanga buri munsi arategura iminsi mikuru, arategura za anniversaire, akisimbukuruza, agatumira abantu bo mu rwego rumurenze kugira ngo bamwemere bamwakire, kandi ugasanga buri munsi arisimbukuruza mu nzego z'ubuzima, ugasanga urugo rwawe nta ndushyi nta mukenerwa rwagirira neza. Uzamenye yuko uwo mugore mubana ntabwo ari smart. Umugore uri smart agomba kuba afite impuhwe. Reka mbabwire yuko muri no minsi imperuka irimo iratuma abagabo bagira ubusambo cyane, ubusambo bwo kutagira ikintu bapfa kurekura, imitima y'abadamu bagira impuhwe mu ngo niyo ishobora gutuma abakene n'indushyi mu miryango yacu baduhungiraho bakabona uburuhukiro. Umugore utazi ko haba abakene, utazi ko habaho indushyi ngo azifashe, ntabwo ari smart. Uyu mugore Bibiliya yakomeje igaragaza yuko atera abo mu rugo rwe gukamirika. Mu magambo make Bibiliya yavuze ngo iki? Bibiliya yavuze yuko abyuka kare kare, mu magambo make 21, ntatinyisha abo mu rugo igihe cy'imbeho kuko abo mu rugo bose bambaye ibikomeye by'imihemba. Mu magambo make ntabwo abatinyisha imbeho, azindura abantu kare bagakora, abatoza gukora, akabatoza gufata imyanzuro y'ubuzima, akabasaba kubyuka kare bagatekereza. Buriya nubona iwawe umwana abyuka saa tatu w'umukobwa urangije kaminuza, ukabona umusore wawe arangije secondaire arabyuka saa tatu n'igice, akayura kibambura iminota nk'icumi, akajya muri dusha akabyuka saa sita akarya, akongera agasubira mu buriri, yabyuka saa cyenda akareba filime bukaba burije, bukaba ubuzima bw'ukwezi, bukaba ubuzima bw'umwaka. Uzamenye ko uwo muntu wawe apfuye ahagaze. Uyu mugore uri smart rero ntabwo atinyisha abo mu rugo rw'imbeho, abatera gukamirika. Abyukana umwana akamubwira ati n'ubundi ntacyo uri bwirirwe gukora, tujyane ku kazi. Niba ari mu kazi, niba ari mu isoko akamwereka uko acuruza, niba ari mu iduka akamwereka aho ahagarara kugira ngo acunge ba bakarani batamwiba, akamutoza gukora. Nguyu mugore uri smart.
ariko abandi badamu usanga yicara akavuga ati nakuze mvunitse sinshaka ko hari uwanjye uzavunika abana banjye nibicare barya amafaranga ya mama wabo arabavunikira ntimuzastresa abana banjye ariko mu byukuri ujya wibaza yuko ushobora kuzapfa bo bagakomeza ubuzima ese uzakomeza kubakinga mu kwaha kwawe kugeza ryari Umugore uri smart Bibiliya yakomeje kuvuga yuko yambara imyambaro y'ibitare byiza mu magambo make imyambaro y'ibitare yagaragazaga iki yagaragazaga isuku yo mu rwego rwo hejuru abantu bakorera bambaraga imyambaro y'ibitare bari abatambyi n'abandi bantu bakora ibwami nibo bakoraga kuko nibo babaga bafite ubushobozi bw'isuku rero mu magambo make imyenda y'ibitare bigaragaza ko uyu mudamu ari umunyesuku Niba hari agahinda niba hari ibintu byinshi bisenye ngo wajya kubona ukabona mu rubanza uri murabaza utari ko wa mugabo we ni ikihe kibazo ufitanye n'uyu mugore umugabo kwicara ngo avuge yuko umugore agira umwanda agasanga ntabwo ari bubishobore yarangiza agatavuga tumva rero ngewe aho bigeze ni mumbabarire mu ntandukanye nawe naramuhaza none se byagenze gute ku buryo utakwihangana ku rusengero bakamamagara bati se uyu mugore ni iki umwangira aragutuka hoya ntabwo antuka uyu mugore se yakwibye amafaranga yapfusha ubusa hoya rwose araberengana uwabandi none se uyu mugore ni iki kibazo yarangiza ati ngewe ntabwo ari ngombwa ibintu byose kubibabwira ni mu ntandukanye nawe nigendere nawe agende neza ariko mu byukuri waza kubaza ukamaze uti se ni ikibazo cyo kuri konte mufitanye ati hoya ni ikibazo se cyo mu rugo mu bigendanye n'iki rekada yarangiza akakubwira ati ngewe mwimbaza byinshi mu magambo make isuku irimo irasenya imiryango myinshi umugore uri smart agomba kumenya ko umugabo wamukeneye w'isuku isuku mu bitekerezo isuku mu magambo ariko by'umwihariko isuku ku myambaro no ku buryo na wasa Hari kenshi na kenshi abadamu bajya bagira ikibazo yamara kurwana n'ubuzima n'urugo akazageraga mwanaganira akakubwira ati ngewe uyu mugabo ansaba isuku irenze kandi nta muntu ukindambagiza nta muntu ukindeba ukajya ko nukabona umuntu arahagurutse agiye ku isoko yambaye nabi umuntu arahagurutse agiye mu mujyi hano muri gare yambaye imyenda utazi ukuntu imeze atasokoje atabanje ngo anirebe no mu maso n'iki wamubaza akakubwira ati nta ukindeba Mu byukuri najya mbabwire umugore uri smart amenya yuko nubwo nta ukimureba kubera ko yabonwe n'umugabo we kandi umugabo we akaba mwubaha mu byukuri uwo mudamu arakaraba akagira isuku akanatambuka kuko aba hari abantu bareba yuko urugo wagiyemo rutagucupije rero nagira ngo nkubwire nchuti yanjye ni ikintu gikomeye kandi ukwiye kukizirikana yuko umugore uri smart bibiliya igaragaza yambara imyambaro y'ibitare byiza mu magambo make agira isuku umuntu mu gihe cya kera washoboraga kwambara imyambaro yera kandi mukurikije n'akazi twabonye kose akora mu byukuri uyu mudamu ari smart isuku imbarutso ikomeye ituma umugabo wese yishimira umugore afite Kandi kindi Bibiliya yavuze ko uyu mugore atera umugabo we kumenyekana mu marembo y'umudugudu. Kumenyekana umugabo ashobora kumenyekana bitewe n'impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere, umugore wawe ashobora kuba ari mubi ukamenyekana. Urugero, umuntu hagata ugatambuka watambuka abantu bagahamagarana bati umva ngwino hano nkubwire. Uriya mugabo utambutse murebe ndakubwira ibye. Wamara kurenga uyu mugabo utambutse ni wa mugabo wa wa mugore w'ikirara wa mugore bajya baza bagategera moto hano bamujyanye kumusambanya ye uyu mugabo we nuriya we wombega umugabo wagowe mujye mwumve amagambo nkayo cyangwa ugasanga abantu baricaye bati ngwino ugende uje gusobanura uje kuvugana nakanaka abagore banyubirirwa barwana ngwino umugore wawe hari ibintu yavuze umugore wawe barimo baramushinja ibintu by'amarozi ngo yavuzemo amagambo none ngwino ubigemo mu magambo make ushobora kugira umugore mubi agatuma umenyekana mu mudugudu wose Ariko nanone uburyo bwa kabiri ushobora kumenyekana bitewe n'umugore mwiza. Umugore uri smart rero atuma umugabo wamenyekana mu marembo y'umudugudu. Mu gihe cya Bibiliya cya kera mu marembo y'umudugudu hacirwaga imanza kandi niho hafatirwaga imyanzuro ya sosiyete. Kubw'ibyo rero umuntu bahaga ijambo muri izo nama yabaga ari umuntu ufite urugo ruzima akaba ari umuntu uzi gukora wiyubashye kandi ufite imyanzuro ufite n'ubutunzi. Mu magambo make yagomba kuba ari umuntu utagira amakemwa. Rero umugore mwiza ashobora gutuma umenyekana umugabo yatambuka barangiza abantu bakavugana bati wamubonye wa mugabo uriya ni wa mugabo wagize umugisha
Ni wa mugabo ufite umugore, umugore umwubaha, ni wa mugabo ufite umugore wita ku bana be, ni wa mugabo ufite umugore uje ugira abagore bacu inama ngo bo kujya kuraguza. Ni wa mugabo ufite umugore uje ucahana agiye gusenga w'umukristo utajya usiba buri gitondo guca hano agiye mu materaniro. Ni wa mugabo wa mugore twese tuzi baherutse kuvuga wa mudamu ugira neza, ugirira neza abantu batuye muri aka gace. Rero nshuti zanjye, uyu mugore atuma umugabo yicarana n'abakomeye. Ariko uyu munsi wa none ni abagore bangaye batuma abagabo babo bamenyekana neza. Umugore uri smart atuma umugabo we amenyekana neza. Uyu mugore Bibiliya iravuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye, mu magambo make niyo yaba yambaye umwenda udahenze bubu idahenze, nubwo yaba yambaye atambaye imyenda y'ibitangaza bikomeye, ariko yambaye imbaraga, yifitemo imbaraga ku buryo bavuga ngo nicyo ntabonye ngo nambare uyu munsi ejo nzakora nyambare. Kandi nanone uyu mugore yambara icyubahiro, abantu baramwubaha, umugabo we akamwubaha, nabo mu rugo rwe baramwubaha kuko abafitiye akamaro gakomeye. Umugore rero wambaye imbaraga ushyigikiwe n'umugabo we, yarangiza akaba anubashywe n'umugabo we akamwubaha n'abandi bakamwubaha, uyu mugore aba yambaye neza. Ariko uyu munsi wa none benshi usanga barwanira kwambara imyenda, ukumva umuntu akubwiye ati hari umwenda wambara watambuka, n'abaturanyi bakavuga bati afite umugabo pe. Ariko hari n'umwenda wambara abantu bakakubaza bati se wapfushije umugabo. Rero mwababyeyi imwe, nagira ngo mbabwire yuko agaciro k'umuntu ntabwo ari umwenda uyu w'inyuma yambaye, agaciro k'umuntu ni icyubahiro n'imbaraga bituma wa mwenda abantu batawureba, ahubwo bakabona gahanga ke, bakabona ibitekerezo bye n'imyanzuro afata n'uburyo atajenjetse. Uyu mugore rero Bibiliya yavuze yuko uyu mugore impamvu ari smart. Bibiliya yaravuze ngo igihe kibi n'icyiza azaba giseka. Mu magambo make, uyu mudamu yarateguye, yateguye ubuzima, yaguze imirima, amafaranga kuri banki arimo arajyaho, yubaha umugabo we, umugabo amufitemo icyizere. Mu magambo make, niyo bavuga yuko aca umugabo we inyuma, cyangwa umugabo we bakamubwira yuko umugabo we amuca inyuma, nta kizamuhungabanya kuko afitiye icyizere umugabo we. Abana be ntafite ubwoba, ejo nibaramuka ubuzima bwanze bakava mu mashuri akomeye bakamanuka amashuri yo hasi, uyu mudamu afite discipline n'ubwenge yatoje abana be, yizeye ko bazakomeza bakabaho neza. Uyu mugore yabanye neza n'abaturanyi nta bwoba afite. Uyu mugore ntafite ubwoba ko mu minsi iri imbere azabura igitenge, ntafite ubwoba ko mu minsi iri imbere amafaranga azashira kuri konte abantu ntibabe bakibubaha. Ahubwo uyu mugore igihe kibi kizaza azagiseka, nta bwoba bw'ibihe bibi afite, kubera ko afite icyo yubatse mu rugo rwe. Uyu mugore kandi kubu abumbuza kanwa ke ubwenge, ntabwo ikibaye cyose gikwiriye gutuma kanwa k'umugore kabumbuka. Hari abadamu benshi ujya kumva ahagaze ku muhanda, aturutse mu nzu aje gutukira umugabo we ku muhanda, akamutuka, yarangiza abantu bakambwira ati se warekeye gutuka umugabo, ati ngiye iyo mvuze nibwo nduhuka. Abagore nk'abo ntago bazakomeza ngo bakati korosi riri imbere yacu hano. Ahubwo Bibiliya ivuga ko uyu mugore ari smart, ntiwapfa kumenya ikiri mu mutima we. Ahubwo Bibiliya iravuga ngo abumbuza kanwa ke ubwenge. Noneho Bibiliya ikanavuga ngo kandi afite itegeko ry'urukundo riva ku rurimi rwe. Mu magambo make, iyo ashatse ko umugabo we amukorera ikintu, ntabwo ategeka ngo ngende ndategetse nutagura iki ngiki, ntago biri bushoboke. Njyewe nintabona ibi n'ibi nkeneye, ntabwo uzabukira umugabo muri uru rugo. Umugore uri smart ayo magambo ntabwo yavuga. Ahubwo afite itegeko ry'urukundo muri we. Iryo tegeko ry'urukundo rero iyo risunitse ururimi rwe, ikintu cyose avuze umugabo ahita agikora. Nibwo muzasanga wibanira neza n'umugore wawe, ikintu agusabye ukakimuha kuko aragukunda nawe uramukunda. Abantu barageza bati kanaka umugore we yaramuroze, reba nkube ejo bundi yagize gutya gurira umugore w'imodoka, yagize gutya umugore w'icyo avuze cyose ahita agikora, mbega nta bwenge akigira, umugore yaramuroze. Ariko nshuti zanjye, umugore wese w'umunyabwenge ufite itegeko ry'urukundo ku rurimi, icyo avuze umugabo we aragikora. Ntagikora ngo yigure, agikora kugira ngo urukundo rumurimo rusohoze ibikorwa. Rero uyu mugore Bibiliya iravuga ngo azi imico y'ababa iwe bose. Uyu munsi wa none uyu mugore aratangaje ababa mu rugo rwe. Umugabo we yaje aramwitegereza,
bwacya nanone uko atashya akamwitegereza akamenya impinduka zirimo kuba ku mugabo we areba yitegereza abana be akareba uko umwana agiye muri secondaire ameze akareba muri vacances uko umwana agarutse akareba uko umwana yitwara yarangiza gahita avuga tuko biri kose hari impinduka zabaye kuri uru rugo mu magambo make kubera kubana n'Imana no gusenga no kugira ubwenge buhanitse umugore uri smart amenya ikintu kidasanzwe kiri mu rugo rwe ariko uyu munsi wa none abadamu benshi aricara agahamagara umukozi atari ko ati ko maze iminsi ntaboneka muri urugo bimeze gute umukozi akamubwira ati rero uriya mukobwa wawe afite abasore basigaye baza kumutwara bakamugarura mu gitondo ariko mabuja nta kintu ufite warahiye wahombeyemo umudamu yarangiza atazi uzi ko ndi umushyitsi muri uru rugo abantu benshi abagore benshi nabashyitsi mu ngo zabo ibintu bibera mu ngo zabo niba bimenya haraba bafite abagabo baca inyuma basambana n'abakozi bo mu rugo ntabimenye kubera iki kubera ko ntabwo uri umugore uri smart hano bibiliya yakomeje ivuga ngo ashimwa n'abana be abana benshi usanga bafite isoni zo kwitirirwa ba papa wabo na ba mama wabo bitewe nuko nta kintu kizima babamariye Uyu mugore kandi umugabo waramushima mu magambo make akantu kose akoze umugore abowe abona yakoresheje imbaraga zose zishoboka akamushima uku kumushima rero bimwongera morale uyu mugore uri smart ubutoni n'uburanga kuri we ntibirusha imbaraga kubaha Imana mu magambo make uyu mugore yubaha Imana ku buryo ntabwo yita ku butoni n'uburanga niba hari ibintu birimo gutwara abagore imbaraga muri no misi ni ikintu kitwa ubutoni ni ikintu kitwa uburanga abantu benshi kugira ngo babe abatoni ku bagabo babo abagore benshi bemera kwambara ubusa bagerageza kwitwara nabi bagerageza kwihindura uko basa ngo kugira ngo umugabo batazamuntwara nyamuneka reka nanjye nigira gakumi k'imyaka 20 kandi ubwo umugore afite imyaka 45 abenshi iyo kwigira isura neza byanze kugira ngo bigire uko bigire kugira ngo batware ubwenge bw'abagabo babo cyane abandi baragenda kugira ngo baba batoni bakajya gushaka inzaratsi abandi bagacisha amarozi n'ibiki ariko kuri uyu mugore uri smart kubaho uwiteka n'iryo turufu akoresha riruta yandi maturufu yose nagira ngo nkubaze mu rugo rwawe kugira ngo nemereye uko uri umugore uri smart ukoresha iyihe turufu Hari abagore bakoresha iturufu yo kwivumbura kugira ngo akange umugabo. Hari abakoresha iturufu yo kwereka umugabo ko umukunda cyane kandi utamukunda. Hari abakoresha iturufu yo kwahukana. Hari abakoresha iturufu amaturufu ni menshi cyane. Ariko iturufu ugomba gukoresha ikomeye kandi irimo kurya muri no minsi ni ukubaha Imana, Imana ikakugenzurira umugabo. Ngibi bimenyetso biranga umugore uri smart. Ikindi kandi nyuma yabyo uyu mugore imirimo ye ikwiye gushimirwa mu marembo y'umudugudu. Birangira ibyiza yakoze mu rugo, ibyiza yakoze mu baturanyi, ibyiza akora mu rugendo ahajya, abantu baricara bakazaza bamuganirira mu marembo y'umudugudu. Igihe kikazagera umugabo wagategura umunsi mukuru yarangiza akavuga ati uyu mudamu yaba abana bafite icyo bamuvugaho nanjye mfite icyo muvugaho, reka rero ubwo mwateranye mbabwire yuko uyu mugore wanjye yambereye intwari, uyu mugore ni wungize. Abana bagaguruka bati mama yatubereye umubyeyi mwiza, abakozi bo mu rugo bagaguruka bati mabuju yambereye mama nkimara kuba impfubyi n'ubu ndahangaha nzava muri uru rugo njya gushaka kuko yangiriye inama. Abaturanyi bati abana bacu yabahaye uburere, wajya kumva n'abayobozi barimo baravuga bati yaba abadamu bose bo muri aka gace bameraga nk'uyu mugore. Uyu mugore ashimirwa mu marembo yo mu mudugudu, ariko ikibazo gihari abagabo benshi bashima abagore babo bari mu isanduku cyangwa se bakabashima by'uburyarya muri anniversaire. Ariko cuti yanjye nagira ngo mbabwire ngo nguyu umugore uri smart. Uyu mugore rero Bibiliya igaragaza ni umugore ufite agaciro, ni umugore uzibeshaho, mbega umugore uri smart. Cuti zanjye reka nkurarikire cyane kuzakurikira igice cya kabiri cy'iki cyigisho umugore uri smart, aho tuzagenda tureba n'ubundi buryo uyu mugore agomba gukoresha. Mwabagabo mwe ndabasabira cyane kugira ngo Imana igire ikibakorera, kugira ngo namwe musabe Imana igihe ikora mu mitima yanyu, kugira ngo murebe ibyo abagore banyu babakorera byiza mutabasha kubona. Ariko nanone abagore ndabasaba cyane kugira ngo ubane n'Imana, kugira ngo we kuba umugore, kuko kuba umugore gusa nibyo koko izina kuba umugore birubashywe. Bibiliya iyivuze umugore iba yerekana umuntu ufite agaciro, ariko nanone hakenewe no kuba smart. Ibi bimenyetso biri mu migani 31 reka bikurange kugira ngo ube umugore uri smart.
Nakwifuriza yuko uba smart kugira ngo agahinda n'ibibazo biri mu rugo rwawe umugabo wawe aruhuke, abana bawe banezerwe n'abaturanyi bawe bakwishimire, n'itorero rusengeramo naryo ryishimire yuko rifite umugore ufite ibitekerezo bizima. Imana iguhe kuba smart, atari uko atari ubusimati bwo kuri televiziyo, ubusimati bw'ubucakura cyangwa se kugenda wambaye imyenda yemeza abantu, ahubwo kubaha Imana kwawe gutuma ube umugore muzima mu nzego zose z'ubuzima. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge. Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu munsi wa none umugore afite uruhare rukomeye muri sosiyete. Umugore afite uruhare rukomeye mu itorero ryawe. Ariko by'umwihariko muri iyi minsi y'imperuka, umugore afite uruhare rukomeye mu bigenzanye n'ivugabutumwa rigomba gukoreshwa. Umugore ku bibero bye hicaye isi izagira impinduka izana y'ejo hazaza. Kubw'ibyo rero, uhe abagore kuba smart, ubahe kugira ngo bakubahe, kandi kukubaha bituma ibindi bintu byose bigenda neza. Ngaho rero, imiryango ifite ikibazo, imiryango iremerewe ifite agahinda, abagabo bafite agahinda ku mitima bitewe n'uko babona abagore babo batari ku rwego bifuzaga ko babaho rwo kubafasha kurwana intambara z'ubu buzima, abo bagabo turabakweretse ngo ugire icyo bakorera. Kandi n'abagore bakurikiranye iki cyigisho bifuza ko wagira icyo uhindura, kuko iki cyigisho kiberetse ko hari ibitagenda neza. Uri Imana itanga amahirwe ya kabiri, ubaha amahirwe yo guhinduka bundi bushya. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.